tugenze ugushaka. Ijambo ryawe riratubwira ngo tubabera nkuko nawe uri uwera. Turaguhendahenda mwami kugira ngo uyu mugoroba udukoreho, kureba ibyanduye byose mu buzima bwacu, kureba bitaguhesha icyubahiro byose, ukurebe bituma dutandukanywa n'ubwiza bwawe, ukurebe bituma tujya kure yawe mwami. Udukize mukunzi mwiza, utwuhagize amaraso yawe, tube imbere yawe tuboneye, tube imbere yawe dukwiriye, tube imbere yawe dushyitse. Turakwihaye mwami kugira ngo udutunganye, utweze, wese ibitekerezo byacu, wese imvugo yacu, wese ibikorwa byacu, tugaragare tutariho umugayo mu maso hawe mwami. Ntudute kure y'amaso yawe, ntutwime amaso, ntudukureho umwuka wawe wera, ntudukureho kugira neza kwawe. Udukoreho mwami, udutunganye mukunzi mwiza. Byaba byaratumariye iki gutunga iby'isi byose, idutakaza ubugingo bwacu. Turaguhendahenda mwami kugira ngo muri iri torero uturebere mu maraso yawe, utweze udutunganye, tugaragare imbere yawe tuboneye, tutariho umugayo namba. Urebe mu ndiba y'imitima yacu, urebe mu mfuruka zose zigize imitima yacu, ahandi hatarebwa n'abantu. Uduhindure mwami, udutunganye Yesu, uduhindure mwami, uduteze indi ntambwe, utwigize imbere mu kwera, utuzamure mu rundi rwego rwo gukiranuka, utuzamure mu rundi rwego rwo kwera. Twese udukoreho mwami, twese uduhindure data. Urakoze mwami mwiza, turakwihaye uyu mugoroba kugira ngo ntaba ari twe, izina ryawe rishyirwe hejuru. Ukora uko ushaka mwami, maze tugirirwe neza nawe. Reka umuntu wese wateye intambwe aza mu nzu yawe mwami, yumve presence yawe mu buzima bwe, umukoreho, umuhembure, umuzure, akumve muri we, akumve bugufi bwe, akwibonere ku giti cye mwami w'abantu. Taha mu buzima bwe, taha mu bye, taha mu rugo rwe, taha muri bya bindi byose yazanye imbere yawe mwami. Ntagira agace na kamwe usiga udakozeho. Uri Imana ishobora byose, uri Imana y'imbaraga, utandukanye n'abantu. Wowe waravuze ngo yemwe abarushye n'abaremereye mwese nimusange ndabaruhura. Reka uyu mugoroba mwami ubu mugoroba wo kuruhukira muri wowe, ubu mugoroba wo guhembukira muri wowe, ubu mugoroba wo kukubona bundi bushya, ubu mugoroba wo gukorwaho nawe mwami. Nta muntu n'umwe wahuye nawe ngo asubireyo nk'uko yaje. Uwaje ahetamye waramwemesheje, uwaje afite isoni n'ikimwaro warabimwambaye mwami, umwambika umwambaro w'ibirori. Reka udukoreho twese nyaguhora ku ngoma. Twaje dufite ibituzuye mu mitima yacu, twaje dufite ibitandukanye mwami w'abami, twaje turimo guca mu bihe bitandukanye. Ndaguhendahenda mwami kugira ngo wumve gusenga kose kuzamuka mu ndiba y'umutima w'umwana wawe. Murebe neza uyu mugoroba, dore yaje kugana mwami w'aba, yashagana inzu yitiriwe izina ryawe, yashagana huri, ntiyarebeye ahandi, yashatse muri wowe mukunzi mwiza. Twemerere papa, twemerere tukubone mwami. Urakoze kuri Imana igira neza, uri Imana ihanagura amarira ku maso, uri Imana ibana natwe mu birori byacu, uri Imana ibana natwe mu bihe by'umubabaro, uri Imana ibana natwe mu bihe byose, uri Imana. Ijambo ryawe ryarambwiye ngo n'imisatsi yo ku mitwe yacu irabaze, ngo n'igicuku kimwe kibasha gupfa ngo ukabimenya, ngo kandi nta mumaro bifite, ngo twebwe se ntuzarushaho kwita ku byacu mwami mwiza. Urakoze mwami w'aba, ndagushimira ku buzima bwacu bufite mu kiganza cyawe. Waravuze ngo nta muntu n'umwe wabuvunuramo, uratuzi kandi utwitayeho. Warambwiye ngo ese ko ndi mubi nkamenya guha abana banjye ibyiza, ko umwana wanjye atansaba umugati ngo muhibuye, ko atasaba ifi ngo muhe scorpio. Wowe mwiza ntuzarushaho kugira neza bagutakira ku manywa na nijoro. Uyu mugoroba tuje kukubwira kuko tuzi ko wumva. Dusutse imitima yacu imbere yawe, dusutse ibitugoye ku birenge byawe Yesu.
dusutse ibituruhishe ku birenge byawe mwami, dusutse ibyo tudasobanukiwe n'ibyo tutumva n'ibyo tutazi uko bizagenda, tubisutse imbere yawe mwami, kuko tuzi ko ushobora byose. Ijambo ryawe ryarambwiye ngo kuko wumva gusenga niyo mpamvu abantu bose bazakuganaho. Uyu mugoroba twakugannyeho mwami, tuje gusuka imitima yacu imbere yawe. Umva gutaka kose kuzamuka mu ndiba y'imitima y'abana bawe, umva gusenga kose kuzamuka mu ndiba y'imitima yacu. Bya bindi tutabwira abantu, bya bindi tutabwiye basha kubwira abantu, ibyo mwami byumva uyu mugoroba, maze ubikoreho mukunzi mwiza. Maze uyu mugoroba mwami uduhindura mu mugoroba w'amashimwe, uduhindura mu mugoroba w'impundu, uduhindura mu mugoroba w'umunezero. Umva gusenga kose kuzamuka mu ndiba y'umutima w'umwana wawe, ngo umuntu wese ukwegera yizere kuriho kandi ukagororera abagushaka. Twaje twizeye kuriho, twaje twizeye hano, twaje twizeye ko ufite ibisubizo by'abagushaka. Umva gusenga kose kuzamuka mu ndiba y'imitima y'abana bawe, tubere igisubizo uyu mugoroba. Ni uyu mugoroba mwami tugukenereyemo, ni uyu mugoroba mwami tukwifuzamo. Ntabwo ari ejo, ntabwo ari kera. Uri Imana idafite imipaka, uri Imana idafite limiti. Urakoze mukunzi mwiza, uri Imana y'amasezerano, ibyo uvuga byose urabikora. Ntabwo uri umwana w'umuntu ngo ubeshye cyangwa wicuze. Ibyo wavuze no kubikora uzabikora. Tuguhaye icyubahiro uyu mugoroba kuko uri kumwe natwe kugira ngo tugire neza. Uradusezeranyije ngo duterana mu izina ryawe, uzaba uri hagati yacu. Uravuze ngo uzabana natwe kugera ku mpera y'isi, wizigeze dusiga. Wavuze ko utazaduhana. Ntumuhane mwana, ntumusige. Reka kubone muri iriya ngorane, reka kubone muri kiriya kibazo, reka kumve, reka kubone mwami umutabara, reka kubone mwami umwambutsa, reka kubone mwami umuheka, reka kubone mwami w'abami wigaragaza, reka kubone mwami umukura mu isoni n'ikimwaro, reka kubone mwami umukorera ibyo yakwiringiyemo, reka kubone mwami w'abami, reka kubone mwami mu buzima bwe, reka kubone mwami bugufi bwe, reka kubone mwami mu bye, reka kubone Uwiteka Mana Nyiringabo mu rubyaro rwe, reka kubone mwami mu buzima bwe, reka kwibonere mwami. Erega nturi Imana ya kure, nturi Imana yo mu bitabo, nturi Imana yo muri Bibiliya gusa, uri Imana yururuka igakora ku buzima bwacu tukakubona. Mwiyereke mukunzi mwiza, muremera amashimwe mashya, mukorere biriya mwami kugira ngo yongere kwiringire, kugira ngo yongere kwizere. Urakoze papa, uri uwo kwizerwa, uri mwiza, ugira neza, utwitayeho, utandukanye natwe abana b'abantu. Uravuze ngo icyubahiro cyose nikikugarukira. Mu izina rya Yesu dusenze, amen. Haleluya. Yesu abagirire neza. Muraho neza. Haleluya. Amen. Imana ibahe umugisha kandi biyereke. Haleluya. Yesu arabakunda kandi abitayeho. Amen. Uko ni ukuri. Amen. Turifuza kuganira ijambo ry'Imana. Haleluya. Ijambo ry'Imana mu Baheburayo ibice 12 umurongo wa 14. Aravuga ngo mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa, kuko utejejwe atazareba umwami Imana. Mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa, kuko utejejwe atazareba umwami Imana. Haleluya. Twaba turuhira ubusa, twakiriye ineza y'Imana nyinshi ku buzima bwacu. Haleluya. Ariko ntituzabona Imana. Yesu ashimwe cyane. Kwaba ari ukwirukanyira ubusa, kwaba ari ukuvundikira ubusa, kwaba ari ukuruhira ubusa. Haleluya. Bibiliya iratubwira ngo ikizatuma tubona Imana nuko twezwa. Haleluya.
nifuza ko uyu mugoroba tuganira ku kwezwa mu buryo bwose. Yesu ashimwe cyane. Hari ukwezwa k'urwego rubanza, urwego rukurikiraho n'urwego rukurikiraho, tukagenda turushaho kwezwa kugeza igihe Kristo azazira kudutwara. Haleluya. Nta rwego twageraho ngo tuvuge ngo rurahagije, turaboneye rwose, nta kibazo dufite. Oya, duhora twitunganya kandi twiyeza. Ariko byibuze umwana w'Imana watangiye urugendo, hari intambwe akwiriye gutera. Haleluya. Akwiriye kuva mu byambere, akwiriye kuva mu bya kera. Yesu ashimwe cyane. Akigira imbere mu kurushaho kunezeza Imana. Haleluya. Hari ijambo ry'Imana riri muri Tito igice cya 1:15 riravuga ngo byose bibonereye ababoneye, nyamara nta kibonereye abanduye batizera, ahubwo bononekaye ubwenge n'imitima yabo. Byose bibonereye ababoneye, nyamara nta kibonereye abanduye batizera, ahubwo bononekaye ubwenge n'imitima yabo. Haleluya. Ndifuza ko abana b'Imana iyo twiga ibivuga imigisha, iyo twiga ibivuga ineza y'Imana ku buzima bwacu, tutakwibagirwa iri jambo. Haleluya. Ko byose bibonereye ababoneye. Amen. Nta kintu cyiza twakura ku Mana, fondasiyo yacu atari ukubonera, atari ukwezwa. Haleluya. Ibyo biba bitandukanye, bimeze nk'iby'isi itanga, kuko bya bindi byose twita imigisha n'isi irabitanga. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ariko umusingi wo kubonera no gutunganya ntabwo ari umusingi w'abantu b'isi, ni umusingi w'abantu b'Imana. Rero uzajya hora wibuka mu mutima wawe ko hamwe no gusiganwa no gushaka gusingira ibyo Kristo yadufatiye, no gushaka gusingira imigisha itandukanye tubona mu Mana, uzajya wibuka urufatiro rwo kubonera no gutungana mu Mana. Haleluya. Ntukarwibagirwe n'umunsi wa rimwe. Ikindi uzajya wibuka ko abantu batejejwe batazabona Imana. Isashimwe cyane. Twatunga iby'isi byose, twakora Imana ikaduha umugisha, twagira imigisha y'uburyo bwose. Haleluya. Ariko twebwe abakijijwe turangirije aho ngaho kuri urwo rwego rw'ibintu byo mu isi, ntituzabona Imana, twaba twararuhiye ubusa. Imana yacu tugirire neza. Reka dusome ijambo ry'Imana Batesalonike ba mbere igice cya 5 umurongo wa 23 ngo Imana y'amahoro ibeze rwose, cyangwa se itweze rwose, kandi twebwe cyangwa mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo n'umubiri byose birarindwe, bitazabaho umugayo ubw'umwami wacu Yesu Kristo azaza. Ibahamagara niyo kwizerwa no kubikora izabikora. Haleluya. Imana y'amahoro ibeze rwose, kandi mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo n'umubiri byose birarindwe, bitazabaho umugayo ubw'umwami wacu Yesu Kristo azaza. Haleluya. Dufite inzego zo kwezwa, niba ariko navuga. Reka duhere ku rwego rwo kuvuga kwezwa mu mubiri, kuko nirwo rwego rusa nkaho ari urubanza cyangwa se ari urwo hasi. Haleluya. Kuko umuntu ashobora kudakora imirimo mibi mu mubiri atabitewe no gutinya Imana, abitewe no kwanga ingaruka, abitewe no gutinya amaso y'abantu mu buryo butandukanye. Yesu ashimwe cyane. Niyo mpamvu ari urwego rwo hasi rwo gukiranuka, ariko narwo ni urwego rwiza kuko hari abantu benshi bataruhagazemo. Yesu atugirire neza. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana mu Baroma ibice 12 umurongo wa 1 n'uwa 2. Haravuga ngo nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibe ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ariko kwikorera kwanyu gukwiriye, kandi nimwishushanye n'abiki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya, kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka, ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Haleluya. Dutange imibiri yacu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwacu gukwiriye. Haleluya. Nuvuga ngo intambwe ya mbere yo gukorera Imana si ukuvuga ubutumwa bwiza. Haleluya. Si ukuririmba, si ugufasha abantu, si ukugira neza, ni ugutanga imibiri yacu igahinduka ibitambo bizima bishimwa n'Imana. Haleluya. Ibitambo no gutuma imibiri yacu irekeraho gukora ibyanduye. Haleluya. Nidutekereza ku gukorera Imana, nituvuga ku mirimo y'Imana, uzajya ubanza kwibaza ku mubiri wawe. Ese umubiri wanjye nawe uhaye Imana? Ese ukora ibyo gukiranuka? Yesu ashimwe cyane. Ngo nicyo gitambo cyera gishimwa n'Imana. Nuvuga ngo igihe cyose nzakurikizaho indi Haleluya ishobora kugirira umumaro abantu benshi, ariko ntahereye ku gitambo kizima
nshime, ariko kuyiha umubiri wanjye, haleluya, iyo mirimo yanjye izaba ipfuye. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Impamvu byitwa urwego rwo gukiranuka rwo hasi nuko hari abantu benshi badakijijwe, haleluya, ariko bafashe imibiri yabo batayikoresha ibyo twita ibyaha by'inyuma. Yesu ashimwe cyane. Hari abantu badakijijwe batiba, hari abantu badakijijwe badasambana, hari abantu badakijijwe b'inyangamugayo, bashyize uyu mubiri wabo muri discipline y'urwego rwo hejuru, haleluya, barabishobora kuruta n'abakijijwe. Hari abantu badakijijwe batanywa inzoga, Yesu ashimwe cyane, badakora ya mirimo y'inyuma twebwe tureba tukavuga ngo uyu muntu arakiranuka, haleluya. Niyo mpamvu rwitwa urwego rwo hasi rwo gukiranuka. Ariko ikibabaje nuko hari abana b'Imana bakiriye Kristo batarashobora n'urwo rwego. Yesu ashimwe cyane. Imibiri yabo itaragera ku rwego rwo kuba ibitambo bishimwa n'Imana, imibiri yabo iracyakora ibyangwa n'amaso y'Imana. Yesu atugirire neza, haleluya. Hepfo havuze ngo kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya, kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka, ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose, haleluya. Mwibuke ko rya jambo twashingiyeho inyigisho zacu byatubwiye ngo tubeho tudafite umugayo kuzageza ku kugaragara cyangwa se igihe Kristo azagaruka, haleluya, mu mwuka wacu, mu bugingo bwacu no mu mubiri wacu. Turacyavuga kugira ngo umubiri wacu we kubaho umugayo, amen. Iri jambo ratubwiye ngo twe kwishushanya n'ab'iki gihe, haleluya. Ushobora gukizwa ukaba udakora byaha by'inyuma bigaragarira abantu, umubiri wawe ukaba urimo utunganyiriza Imana rwose, ariko ugashushanywa n'ab'iki gihe. Yesu ashimwe cyane. Ab'iki gihe n'abatubaha Imana, haleluya. Ngo ab'iki gihe generation zose zigiramo abantu bita ab'iki gihe cyangwa se abanone, nkuko tujya tuvuga ngo abana bubu cyane, ariko imyaka yose igira abubu, haleluya. Ariko Bibiliya iratubwira ngo twe kwishushanya n'ab'iki gihe, twebwe bashaka kugendana n'Imana neza, twebwe bashaka gukorera Imana uko bikwiriye, twe kwishushanya n'ab'iki gihe. Kubera iki? Ibishushanya n'ab'iki gihe bigaragarira inyuma, haleluya. Shobora kuba ndi umukristo ariko umuntu yandeba inyuma bigatuma adakurikira Imana yanjye, agasanga ashushanyijwe cyane n'abanone cyangwa se n'ab'iki gihe. Imana yacu itugirire neza, haleluya. Nukuvuga ngo uko dusa inyuma, uko twambaye, haleluya, biduha izina runaka, amen, haleluya. Uko isi igenda itera imbere, uko twinjira mu iterambere, uko dutura mu migi ikomeye, uko duhura n'abantu bateye imbere, niko ikibazo kibigaragara inyuma tugenda tutagiha agaciro cyane. Yesu ashimwe cyane. Ndetse uzahura n'abantu ukore bakubwira ngo ariko se ko Imana ireba mu mutima, ibyo bindi bitwaye iki? Ariko Bibiliya yatubwiye ngo twe kwishushanya n'ab'iki gihe, kuko uko tugaragara inyuma biduha izina, haleluya. Mu Itangiriro ibice 38 umurongo wa 15 havuga umukazana wa Yuda wicaye ku nzira akishushanya na maraya. Itangiriro 38 umurongo wa 15 ngo Yuda amubonye agira ngo ni maraya kuko yari yitwikiriye mu maso. Nukuvuga ngo abamaraya bakira gihe bafite uko bitwikiraga mu maso bakabamenya ko ari maraya. Nukuvuga ngo uko uyu mukobwa Tamari yari umudamu, uko uyu mudamu Tamari asa inyuma bitumye Yuda amwita maraya. Yesu ashimwe cyane. Kandi uyu mugore yari ariko yari yabyikoze kugira ngo atege sebukwe umutego, amen, haleluya. Nukuvuga ngo uko dushushanyijwe inyuma, Yesu ashimwe cyane, hari izina biduha twabikunda twabyanga. Rero twebwe bashaka kugendana n'Imana neza, Imana iradusaba kwita kuri ibi bintu, haleluya. Uyu mukobwa Tamari yicaye ku nzira ngo yambara nk'abamaraya, Yuda hageze agira ngo ni maraya, aranamufata aramujyana bararyamana. Yesu ashimwe cyane. Uyu Tamari mwibuke ko yari umukazana wa Yuda, yari umwana w'ifura ya Yuda yitwaga Eri. Hanyuma Eri arapfa, apfuye Yuda ashingira Tamari undi mwana we w'umuhungu witwa Onani. Onani yanga gucikura mwene se nawe Imana iramwica. Hanyuma Yuda aravuga ngo ntago nagundi mwana wanjye, aribwira mu mutima ngo ntago nagundi mwana wanjye nawe atazapfa ko yaramaze gupfusha abahungu babiri. Uyu mukobwa afata icyemezo cyo kumutega umutego, yigira nk'amaraya yicara ku nzira, haleluya. Nuvuga ngo hari imyambarire y'inyuma, hari ukuntu kwasi inyuma bituma dushushanywa n'ab'iki gihe. Yesu ashimwe cyane. Imana yacu tugirire neza. Aho ngo nari nkivuga mu myambaro, haleluya. Kwa gukiranuka turimo tuvuga kwibanze, mwibuke ko ari mu bintu bigaragara inyuma. Umuntu ashobora kukureba akavuga ngo uriya muntu ni umukristo, undi yakureba akavuga ngo uriya ntabwo ari umukristo, tutavuze tutigishije nta kindi gikorwa twakoze, ariko baritegereje barobserve uko tubaye, bararebye ubuzima bwacu bw'inyuma. Imana itugirire neza, haleluya.
kudashushanywa niba kigenda none ntago bishingira ku myambaro gusa, ni no mu bintu dutindamo. Yesu ashimwe. Haleluya. Ntabwo uzagera ku rwego rwo kuba igitambo kizima gishimwa n'Imana ubuzima bwawe bwirirwa mu bintu bitanejeje Imana. Haleluya. Iyo ari intangiriro tugira ngo biriya bintu ntacyo bidutwara, ariko bigenda bidukamuramo inyota yo gukiranuka. Yesu ashimwe. Urugero, niba numva indirimbo mbi, indirimbo zankuraja cyangwa se zishyigikira ubusambanyi, zishyigikira ubucuti bw'abahungu n'abakobwa atari urugo cyangwa se atari urushako, uko nzumva umunsi ku wundi, uko ndeba mwene ayo mafilime umunsi ku wundi, icyo bimara, mashobora kudasambana uwo munsi, nshobora kudakora ibikorwa bya n'uwo munsi, ariko binkamuramo inyota yo gukiranuka no gusa n'Imana. Haleluya. Niyo mpamvu biri tubwira ngo twe kwishushanya n'abiki gihe. Birya bintu byose dutindamo hari ikintu bikora ku gukiranuka kwacu. Yesu ashimwe cyane. Hari imbaraga zo kwezwa bitumanuramo. Niyo mpamvu uzasanga abana b'Imana batitandukanyije n'ibyo ngibyo bagira imbaraga nkeya zo kwezwa. Haleluya. Icyo bikora muri wowe bigerageye bikoma ngo ariko se bundi ni ngombwa, ese bundi bitwaye iki ntakoze biriya bintu. Yesu ashimwe cyane. Ese bundi bitwaye iki ntabaye umurokore ukabije kubera amagambo mabi wakomeje kumva mu mutwe wawe. Imana yacu itugirire neza. Haleluya. Uwiteka arifuza ko ubuzima bwawe butagira umugayo namba mbere yuko utanga ibindi bitambo byo kumukorera. Muri Timoteyo hatubwira abantu bashaka gukorera Imana uko bakwiriye kuba bameze. Yesu ashimwe. Nubwo havuga abadiyakoni, akavugamo abepiskopi, akavugamo abantu bashaka gukorera Imana neza, ariko ndifuza ko byatubera urugero twebwe abifuza gukiranuka no kubana n'Imana. Timoteyo wa mbere, rwandiko rwa mbere rwa Timoteyo, rwandiko rwa mbere Paulo yandikiye Timoteyo, ibice 3 umurongo waho wa 10. Duhere ku 9 cyangwa duhere ku 8 kugira ngo twumve neza. Haravuga ngo kandi n'abadiyakoni nabo nuko akwiriye kuba abitonda, batari interaganya cyangwa bamenyereye vino nyinshi bakifuza indamu mbi, ahubwo bakomeze ubwiru bwo kwizera, bafite imitima itabacira urubanza. Bakwiriye kubanza kugeragezwa, maze nibatabaho umugayo babone gukora umurimo w'ubudiyakoni. Haleluya. Mwibuke ko iri geragezwa bashyirwamo ni igeragezwa rireba iby'inyuma. Yesu ashimwe cyane, kubera ko Yesu niwe uzareba mu mutima wanjye no mu bitekerezo byanjye akamenya niba biboneye cyangwa bizanduye. Ariko uru ni urwego rwo hasi rwo gukiranuka Imana irimo idushakamo mbere na mbere. Haleluya. Kuko niwajya gutunganya ibyo abantu batareba, utarabasha gutunganya n'iby'inyuma. Imana yacu itugirire neza. Ngo aba bantu babe baboneye, batariho umugayo namba, batari abantu bateranya, batari abantu bafite umugayo mu maso y'abandi bantu. Imana itugirire neza. Nanone muri Tito, kwandiko Paulo yandikiye Tito, niho hakurikiraho igice cya mbere duhere ku murongo wa 6. Haravuga ngo ibyo ni ukuvuga abagabo batariho umugayo, bafite umugore umwe, bafite abana bizera, kandi bataregwa ko ari inkubaganyi cyangwa ibigande. Nukuvuga ngo kugira ngo umuntu akurege aba yarebye iby'inyuma. Ngo kuko umwepiskopi akwiriye kutabaho umugayo nkuko bikwiriye igisonga cy'Imana, kandi ntakwiriye kuba ikigenge cyangwa ikirara cyangwa umunywi w'inzoga cyangwa umunyarukoni cyangwa uwifuza indamu mbi, ahubwo abe akunda gucumbikira abashyitsi, akunda ibyiza, adashayisha, ukiranuka, wera, wirinda, kandi ukomeza ijambo ryo kwizerwa nkuko yaryigishijwe, kugira ngo abone uko ahuguza abantu inyigisho nzima no gutsinda abamugisha impaka, kuko hariho benshi b'ibigandi. Haleluya. Ngo n'abashukanyi cyane cyane mu bakebwe, bavuga ibitagira umumaro. Ni ukuvuga ngo izi mpuguro zirimo zirahabwa abantu basanzwe mu bizera cyangwa se basanzwe mu bantu b'Imana, ariko umuntu ashobora gukizwa ntiyite ku gukiranuka, ntiyite ku kunoza iby'ubuzima bwe. Yesu ashimwe cyane. Ngo bakwiriye ngo kuko hariho benshi b'ibigande n'abashukanyi cyane cyane mu bakebwe, bavuga ibitagira umumaro. Yesu atugirire neza. Umuntu ashobora kuba yarakijijwe ariko ntiyite kukuntu agaragara inyuma.
kuri message atanga iyo ahagaze mu bantu. Mwibuke ko Bibiliya avuga ngo tunu midugudu yubatswe hejuru y'umusozi irebwa n'abantu bose. Haleluya. Nuvuga ngo iyo turebwa si ngombwa ngo tuba twavuza amagambo. Buri kintu cyose umuntu arebye ku buzima bwawe hari message cyangwa ubutumwa kimuha. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Iyo arebye imvugo yawe, iyo arebye imigendere yawe, iyo arebye imyambarire yawe, hari message bimuha, hari ubutumwa bimuhereza. Imana yacu itugirire neza. Navugaga ngo ahangaha mu mubiri ni urwego rw'ibanze rwo gukiranuka, ariko twisuzumye twebwe ubwacu nk'abana b'Imana. Mwibuke ko umuntu utejejwe atazabona Imana. Yesu ashimwe cyane. Mwibuke wa murongo twavuze ngo byose bibonereye ababoneye. Haleluya. Ese ubuzima bwawe bwa muri bwo mu mubiri tutarinjira ku rundi rwego rw'imbere rwo kwezwa buhagaze buti? Imana itugirire neza. Uriya murongo twahereyeho wavuze ngo ntitubeho umugayo no mu bugingo bwacu, ngo mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo n'umubiri byose birarindwe bitazabaho umugayo. Haleluya. Urwego rukurikiraho rwo gukiranuka twavuga mu bugingo cyangwa se muri ame, n'ahantu abantu batareba ariko n'ahantu Imana ireba. Yesu ashimwe cyane. Nshobora kutagawa inyuma, nshobora kuba narize cyangwa se mfite ikinyabupfura nahawe, imvugo yanjye iboneye, imyitwarire yanjye imeze neza. Haleluya. Inyuma hanjye uharebye utamenye ibyanjye, ariko nanone mu mutima wanjye Imana irahareba. Haleluya. Kandi hategereje kuhabona ibyiza. Ibi byaha bikorerwa mu bugingo cyangwa se kwanduzwa no kutezwa bikorerwa mu bugingo, aho bitereye ubwoba nuko amaso y'abantu atabasha kubibona. Yesu ashimwe cyane. Biroroha gukosora ikintu kanaka yakugayeho, biroroha gukosora ikintu wanga kugawa na kanaka, biroroha gukosora ikintu kubera ko turi mu itsinda kugira ngo kanaka atambonaho umugayo. Ariko iyo ikintu kibonwa n'Imana gusa, Yesu ashimwe cyane, bishobokeye n'abantu bafite ishyaka mu mitima yabo ryo kunezeza Imana. Niyo mpamvu ari urwego rwo gukiranuka rukurikiyeho nifuza ko narwo tuvugaho. Amen. Ibyaha bikorerwa aho ngaho mu bugingo, aho hatagaragara. Haleluya. Icyambere twavugaho nicyo twita irari. Yesu ashimwe. Haleluya. Mwibuke ko irari ari ryo ritwita bya byaha by'inyuma ngo bikabyara urupfu, niko Bibiliya ivuga. Ariko ndarikiye ikintu runaka, iyo urarikiye ikintu runaka kitarashyirwa mu bikorwa, nta muntu ukibona keretse wowe n'Imana. Yesu ashimwe. Haleluya. Urubanza rwanjyaho nuzwe n'irari. Haleluya. Nanjye nagawa n'Imana kimwe n'uwashyize mu bikorwa. Yesu ashimwe cyane. Ariko iyo iryo rari ndishyireho umupaka, nkaribwira ko ritagomba kurenga ahangaha, hanyuma nkarirandura mu buzima bwanjye. Irari ryose ntaranduye mu buzima bwanjye rirangiriza mu cyaha cyo mu mubiri gifatika. Yesu atugirire neza. Haleluya. Abakolosayi igice cya 2 dore ku murongo wa 11. Ngo muri we ni namo mwakebewe gukebwa kutari ukw'intoki, ahubwo no gukebwa kuva kuri Kristo, ariko kwiyambura umubiri w'ibyaha bya kamere, kuko mwahambanywe nawe mu batizo, kandi nimwe mwazuranywe nawe kubwo kwizera imbaraga z'Imana yamuzuye mu bapfuye. Kandi ubwo mwari mupfuye muzize ibicumuro byanyu no kudakebwa kw'imibiri yanyu, yabahinduranye bazima nawe, imaze kutubabarira ibicumuro byacu byose, igahanagura urwandiko rw'imihango rwaturegaga, ikarudukuzaho ku rubamba ku musaraba, kandi imaze kunyaga abatwari n'abafite ubushobozi, ibahemura ku mugaragaro ibivuga hejuru. Nuko rero ntihakagire ubacira urubanza. Ntabwo ari ahangaha. Ku murongo wa 20 ngo nuko rero niba mwarapfanye na Kristo, mukaba mwarapfuye ku migenzereze ya mbere y'ibyisi, niki gituma mwemera kuyoboka amategeko n'imihango nkuko mukiri abisi. Ku murongo wa 23 ngo ni koko ibyo bisa naho ari iby'ubwenge, kugira ngo abantu bihimbire uburyo bwo gusenga, bigire nk'abicisha bugufi, bigomwe iby'umubiri, nyamara nta mumaro bigira na hato wo kurwanya irari ry'umubiri. Haleluya. Ngo ni koko ibyo bisa naho ari iby'ubwenge, kugira ngo abantu bihimbire uburyo bwo gusenga, bigire nk'abicisha bugufi, bigomwe iby'umubiri, nyamara nta mumaro bigira na hato wo kurwanya irari ry'umubiri. Ni ukuvuga ngo kwa gukiranuka kw'inyuma
rimwe na rimwe abanyamadini bagira. Yesu ashimwe cyane. Wabareba inyuma ugasanga biratunganye, ntago kumaramo umuntu irari ryamwe imbere, kuko irari ryamwe imbere ribonwa n'Imana rikamenywa na nyirayo. Ni umuntu utakira Imana avuga na nkiza icyaha runaka, haleluya, nkiza kuriya kurarikira kuzuye mu mutima wawe, kuko nta muntu n'umwe uzakumenya ko ugufite. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Nta muntu n'umwe uzakureba mu maso atarebye ibikorwa by'inyuma ngo akubwiye ngo urarikira igikorwa runaka, ariko wowe n'umwuka w'Imana mushobora kubyimenyera. Yesu ashimwe cyane. Nuvuga ngo gusenga no gusa n'abicishije bugufi no gutunganya imihango y'idini ntabwo byadukiza irari ryamwe imbere. Amen. Niyo mpamvu umuntu ashobora kuba umunyedini mwiza ariko akaba ari umunyabyaha mu maso y'Imana, kubera ko hari ibintu bimwuzuye atakurirwaho n'imihango y'idini. Yesu ashimwe. Kandi abantu batazigera banabona ngo bamugaye. Imana itugirire neza. Reka dusome nanone mu Bagalatiya ibice 5:16. Haravuga ngo muyoborwe n'umwuka nibwo mutazakora ibyo kamere irarikira. Haleluya. Uko umwuka agwira mu buzima bwacu nibwo kamere yacu ica bugufi ntidukore ibyo idusaba kurarikira. Haleluya. Ikindi cyaha gikomeye kibera mu bugingo kitari irari nicyo twita ubwibone. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Shobora gutungana inyuma no kuvuga noroheje no gukora imirimo isa nkaho ariyo guca bugufi, ariko umutima wanjye wuzuyemo ubwibone. Haleluya. Mwibuke ko turimo kuvuga ku rwego rwo gukiranuka mu buryo bwa kabiri. Amen. Ahantu hatazigera habonwa n'umuntu n'umwe, ahantu hazamenywa n'Imana, ndetse nawe igihe umwuka wera akumurikiye. Iyo umwuka wera atatumurikiye twumva ntacyo bitwaye. Yesu ashimwe cyane. Cyane cyane ko bitasohotse inyuma ngo abantu babimenye, ukabana n'iryo rari, ukabana n'ubwo bwibone wumva uruta abantu bose, ariko ukajya wumva ntacyo bitwaye. Ariko iyo dutakiye Imana, haleluya, umwuka wera n'ijambo ry'Imana bimurikira ubuzima bwacu, tukabona ububi bwacu, tugatabaza Imana, Imana ikadukiza. Amen. Haleluya. Reka tujye mu gitabo cy'Imigani. Imigani 16:5. Haravuga ngo umuntu wese w'ubwibone bwo mu mutima ni ikizira Uwiteka. Haleluya. Ni ubwibone bwo mu mutima, ahantu abantu batabona. Haleluya. Abashobora no kunshima bakashimagiza, ariko Imana yareba mu ndiba y'umutima wawe, yareba mu ndiba y'umutima wanjye, igasangamo ikintu yanga urunuka, icyaha gikorerwa mu bugingo aho abantu batareba. Haleluya. Ngo ubwibone bwo mu mutima ni ikizira Uwiteka. Haleluya. Ngo nukuri rwose ntazabura guhanwa. Imana yacu itugirire neza. Umwana w'Imana urimo ushaka kugendana n'Imana neza arangiza gutunganya na bya bindi by'inyuma, akita ku by'abantu batareba. Haleluya. Akabwira Imana ngo Mana rondora umutima wanjye uwumenye, reba ibihishwe mu ndiba y'umutima wanjye, reba n'ibyo ntanazi, reba irari rihishwemo, reba ubwibone buhishwemo butuma Uwiteka Mana Nyiringabo utanezererwa. Haleluya. Maze unkize buri kintu cyose cyatuma utanezererwa kubaho kwanjye imbere yawe. Imana itugirire neza. Haleluya. Imigani nanone 29:23. Haravuga ngo ubwibone bw'umuntu buzamucisha bugufi, ariko uwicisha bugufi mu mutima azabona icyubahiro. Ubwibone bw'umuntu buzamucisha bugufi, ariko uwicisha bugufi mu mutima azabona icyubahiro. Haleluya. Ibi byaha bikorerwa imbere mu muntu abantu batareba, indi ngaruka yabyo nuko bishobora gutinza gusenga kwacu. Yesu ashimwe cyane. Kuko Imana irwanya abibone. Ngashegera ikintu runaka cyangwa se nkanagisengera nkanakizera, ariko Imana ikandindiriza ahantu runaka ikavuga ngo Rutanse we ndakureba ngasanga udakwiriye. Haleluya. Hari ubwibone burunze mu mutima wawe bwatuma ntemera kugutereka kuri iriya ntebe, bwatuma ntemera kugutereka hariya hantu. Mwibuke ko umuntu ashobora gukiranuka mu by'inyuma agakora ibikorwa byiza bishimwa n'abantu, ariko ubwibone bugatura mu mutima we. Yesu ashimwe cyane. Kuko hariho n'ubwibone bwo gukiranuka. Amen. Haleluya. Abafarisayo bari babufite. Ijambo ry'Imana ratubwira ngo igihe kimwe bagiye gusenga, umukoresha w'ikoreye yagiye gusenga n'umufarisayo yajya gusenga. Umufarisayo yageze imbere avuga ngo Mana njye ntago meze nk'abari abantu babambuzi babanyazi, njyewe ntanga icyacumi cyanjye, njyewe nubahiriza isabato yanjye. Nuvuga ngo yabikoraga neza iby'inyuma, ariko yari afite ubwibone bwo gukiranuka. Hanyuma wa wundi wari waciye bugufata ahangaye no kureba Imana, kuko yari yiziho ububi bwe, yari yiziho intege nkeya, ngo niwe Imana yumvise gusenga kwe.
Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Reka bwoko bw'Imana tuzamuke ku rwego turenga ibyo gukiranuka by'inyuma, turondoze imitima yacu, tubwire Imana ngo Mana reba mu mutima wanjye, urebe ikintu cyose kitakunejeje maze unkize. Amen. Imana inyijije ubwibone, Imana igukijije ubwibone runaka, hari izindi nzego nyinshi Imana yaduhagarikamo. Haleluya. Hari uburyo byakwihutisha kuruta gusenga no kurara amajoro. Imana itugirire neza. Amen. Haleluya. Ibindi byaha bikorerwa mu bugingo nubwo bishobora kumvikana inyuma, umuntu ashobora gukiranuka agakora ibikorwa byiza ariko imvugo ye ikaba iteye agahinda. Yesu ashimwe. Haleluya. Hari abantu rwose batagira ibikorwa bibi ariko iyo bavuze wumva wahunga. Imana iradusaba kwiga kuvuga nkayo. Amen. Haleluya. Imana yacu ivuga ibyiza, ivuga ibikomeza abandi, ivuga ibishyigikira abandi. Suzuma imvugo yawe, nanjye suzume imvugo yanjye. Ese ijambo ndekura ku muntu ntafite icyo nsaba. Haleluya. Ku muntu ntafite icyo nshakaho, ku muntu ntakeneyeho serivisi, ku muntu nduta mu rwego runaka. Haleluya. Nayahe magambo tubabwira cyane cyane iyo nta bandi bantu barimo batwumva. Yesu ashimwe. Haleluya. Reka uyu munsi twige kuvuga nka data, tuvuge ibyiza ku bandi, tuvuge ibikomeza abandi. Haleluya. Ntakagire na rimwe mu kanwa kawe havamo ijambo rica intege umuntu. Amen. Haleluya. Uwiteka natureba mu bugingo bwacu asange nta mugayo uriho. Turwanye irari ryose, turirandure mu mutima wacu kuko nta wundi muntu uzaruturwaniriza. Turwanye ubwibone bwose bwatuma Imana itumva gusenga kwacu, itatwihutisha mu nzego irimo ituzamuramo. Umwami wacu atugirire neza. Haleluya. Ikindi cyaha gikorerwa mu bugingo ni umutima mubi. Yesu ashimwe. Umutima utanezezwa n'ibyiza by'abandi. Haleluya. Nshobora kukubwira iby'umugisha ku kanwa ariko mu mutima wanjye ndimo mvuga ngo reka yumve. Ndimo ndavugana n'abarokore. Haleluya. Mu bapagani byaba ari ibintu bisanzwe ariko ikibabaje n'igiteye agahinda nuko mu bana b'Imana birimo. Haleluya. Umutima mubi umuntu ugaya ni Imana kuko niyo iwubona. Abana b'Imana benshi binjiye mu buzima bw'uburyarya, kuvuga icyo ku munwa gitandukanye n'ikiri umutima. Reka uyu munsi Imana ituremere imitima mishya, imitima ishobora kunezezwa n'ibyiza by'abandi. Haleluya. Nubona umugisha wifuze ko uwo mugisha wabonye n'undi muntu yawubonaho. Umuntu wundi nagirirwa neza n'Imana bikunezeze. Iryo ni itangiro ryo gutabarwa n'Imana. Iyo umuntu ataranezezwa n'ibyiza by'abandi, Imana imutererezaho gatoya. Haleluya. Gatoyese icyubahiro. Uyu munsi Imana nirunguruka mu mutima wawe, nirunguruka mu mutima wanjye, isange ifite umutima mwiza, isange ifite umutima wagutse, ubasha kunezezwa n'ibyiza by'abandi. Igihe cyose mu mutima wawe uzumva icyo wavuze ku munwa gitandukanye n'ikiri mu mutima wawe, uzumva ubwiye umuntu ngo Imana iguha umugisha ari muri icyama akava kuri kariya kazi nawe akabona, uzatakira Imana. Haleluya. Uzinjira mu bihe byo gusenga utabaza Imana kuko birahari mu bana b'Imana. Imana itugirire neza. Reka tuvuge kutabaho umugayo mu mwuka wacu. Iki ni icyaha dutuyemo turi benshi. Haleluya. Iyo Imana ivuze ikintu kiba gihindutse itegeko. Yesu ashimwe. Kutaba amaso mu mwuka nabwo bwabyo ni umugayo mu maso y'Imana. Abatesalonike ba mbere murongo mugufiya uba muri Bibiliya ibice 5 murongo wa 17. Haravuga ngo musenge ubutagira gute, musenge ubudasiba. Inshuro dusiba gusenga nta nubwo twazibara. Haleluya. Impamvu data yadusabye gusenga ubudasiba ni ukugira ngo tutagwa mu moshya. Ibintu bituzengurutse bishaka kudukamura mu bwiza bw'Imana ni byinshi cyane.
haleluya. Igituma mbasha kumva ijwi ry'Imana, igituma ubasha kumva ijwi ry'Imana, igituma ugira inyota yo gukiranuka nuko wati ni Imana, haleluya. Kuko Imana yacu ni yera, uko tuyegera tugatindana nayo twumva twifuza kwera nkuko nayo iri yera. Uko tuba kure y'Imana niko ibyaha biduhindukira ibintu byoroshye. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Iyo umuntu ajya kugwa burundu aba yaraguye kera mu maso y'Imana, agwa imbere y'abantu tukamubura mu murimo w'Imana, tukamubura mu rusengero, ariko mu busabane bwe n'Imana aba yaraguye kera. Uko tuburana n'Imana niko iby'isi bigenda byuzura mu buzima bwacu. Niyo mpamvu Imana yadusabye gusenga ubudasiba. Yesu ashimwe cyane. Umwuka wawe uriho umugayo igihe cyose tudasenga. Yesu ashimwe cyane. Igihe cyose twihakonje mu mwuka yo kutaganira n'Imana yacu. Imana itugirire neza. Muri Luka ibice 12, ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka, ibice 12 umurongo wa 35. Haravuga ngo muhore mukenyeye kandi amatabaza yanyu yake. Haleluya. Muhore mukenyeye kandi amatabaza yanyu yake. Twebwe abana b'Imana twifuza kutabaho umugayo mu mwuka wacu, mu bugingo bwacu no mu mubiri wacu. Uwiteka aradusaba ko duhora dukenyeye kandi amatabaza yacu akaka. Haleluya. Turi mu gihe cy'isezerano rishya. Ntabwo ari igihe cyo gutumaho ibunaka no kohereza amasengesho ibunaka ngo badusengere. Ni igihe cyo kwivuganira n'Imana ku giti cyacu. Umwuka wawe n'uwanjye umugayo uzawubaho igihe cyose tuzaba tugira ibihe byo kubana n'Imana. Imana yacu itugirire neza. Haleluya. Ikindi cyaha cyangwa se uburyo twakwirinda umugayo mu mwuka wacu no kumvira Imana mu tudetaye duto. Yesu ashimwe. Iyo data asanze ruriya rwego rwo gukiranuka mu mubiri twararuzamutse tukarurenga, tukagerageza gutunganya n'ibyamwe imbere abantu batareba, haleluya, dufite papasi yo kunezeza Imana naho abantu batari, data atangira kutubwira utuntu dutoya ku bandi bantu si ibyaha. Yesu ashimwe cyane. Ku bandi bantu ntacyo bitwaye, ariko uko umuntu aba inshuti y'umuntu cyane niko umuntu atangira kumwinjiriramo imbere akamubwira n'utundi tuntu dutoya. Yesu ashimwe cyane. Iyo data abonye nta mugayo uri ku mubiri, nta mugayo uri ku bugingo, yarunguruka mu mutima wanjye agasanga nashaka kunezeza Imana naho abantu batareba, haleluya, atangira kumenya ngo Rutanse rero ntabwo ari byiza ko umuntu agira gutya. Bya bintu bisa nkaho bisanzwe. Uko ambwira ngo ntabwo ari byiza ko umuntu agira gutya, nabikora niko bizongera ubucuti ifitanye nawe, haleluya. Hari abantu b'inshuti z'Imana kubera ko bagenda bayumvira muri detaye. Niba utari wumvira Imana muri bya bindi bisanzwe byo hasi, ntabwo uzagera ku rwego Imana ikubwira ibindi bintu bitoya z'inshuti zivugana. Yesu ashimwe. Haleluya. Haleluya. Iyo utindanye n'umuntu umenya ko akunda kuryama kare, umenya ko atinda kuryama bitinze, umenya ko akunda kuzinduka, umenya ibyiza kuri we. Uko niko iyo tubanye n'Imana injira muri detaye z'ubuzima bwacu. Nta kintu na kimwe Imana izakubwira kidafite inyungu, kitagufitiye n'umumaro. Haleluya. Niko uko inshuti z'Imana ikwinjira muri detaye z'ubuzima bwawe niko urushaho kugira ubuzima butsinda, ubuzima bumeze neza. Kuko Imana iba yamanutse muri detaye kandi ijwi ryayo rimwe n'ijambo ryayo rimwe, haleluya, ryakumaza imyaka urigenderaho. Wahinduka inshuti yayo, ubuzima bwawe bukajya buzamuka umunsi ku wundi, abantu bakakwibazaho. Yesu ashimwe cyane. Reka uyu munsi Imana ikubera inshuti, haleluya. Mutangire kuganira utuntu ko twishuti zivugana. Yinjira muri detaye z'ubuzima bwawe. Ikubwira ngo ariko iriya pantaro burya njyewe sinyikunda. Ikubwira ngo ariko burya kuvuga cyane ntabwo ari byiza. Ikubwira ngo ariko hari ahantu utuye siho wakagombye. Ikubwira ngo ariko burya kirya gihe cyo kuva harya ahantu cyarageze. Ikubwira ibintu bizaguhesha umugisha tugasigara tureba dutya. Yesu ashimwe cyane. Urwo rwego abantu barugeraho kuko babanje kuva muri biriya byo hasi. Amen. Imana ntiyakubwira ikintu isi itita icyaha utarareka n'ibyo isi yita ibyaha, na bya bindi bigaragarira abantu bose. Yesu ashimwe cyane. Imana ntizaba inshuti yawe muri detaye utarareka no kuvuga nabi, utarareka no gusambana, utarareka no kwangana. Ibyo bintu byo hasi by'urwego rwo hasi, bya bindi bizana umugayo ku mubiri. Imana itugirire neza. Haleluya. Reka uyu mugoroba kunezeza Imana bibe intego y'ubuzima bwawe. Amen. Nari ngiye kuvuga ngo uyinezeze nta kiguhaye, ariko yaguhaye n'ubugingo. Haleluya. Yaguhaye n'amagara mazima. Yesu ashimwe cyane.
uyinezeze kuko ari byo ikunda, uyinezeze kuko ari byo ishaka. Imana ibonye abantu bameze nk'abo ngabo bizaba ari ubuntu bukomeye mu bwami bw'Imana. Imana yacu itugirire neza. Haleluya. Tuzavuga imigisha, tuzavuga kugirirwa neza n'Imana, ariko reka papasi y'ubuzima bwawe ibe kunezeza Imana, utitaye ku cyo abantu bari buvuge. Haleluya. Utitaye ko abantu bakureba cyangwa batakureba, reka urondoze mu mutima wawe, urondore mu mutima wawe uvuge ngo Mana uramvugaho iki muri iki cyumweru, Mana uramvugaho iki muri iri joro, ese nagendanye nawe nk'uko ushaka, ese ahantu abantu batari komeje mwami kuba mboneye mu maso yawe, kugira ngo Kristo nagaruka azasanga utariho. Yesu ashimwe cyane, kuko nibitaba ibi ngibi tuzaba twishuka, tuzavuga ibiryoheye amatwi, tuzavuga ibiryoheye umuntu wacu bamwe imbere ibyo yumva, ariko tuzanyurana n'Imana, kuko Bibiliya yatubwiye ngo umuntu utejejwe ntabwo azabona umwami Imana. Yesu atugirire neza. Reka duhaguruke dusenge Imana. Haleluya. Nifuza gufata akanya ko gusenga ku giti cyawe. Ibyo tubivuga ntabwo ari handi umuntu avuga ngo mbwirira kanaka, ngo reka yumve n'ejo yambwiye nabi, ngo reka yumve n'ejo yagize gutya. Ni twebwe twibwira ubwacu. Winjira mu by'ubugingo ibyo abantu batareba, ureba ryarari rijya ryuzura ubuzima bwawe, uri wenyine, uri mu cyumba cyawe, uri mu nzu yawe, ugenda hirya no hino, usaba umwuka w'Imana arirandure mu buzima bwawe. Urebe bwa bwibone bwose tujya tugira, tukumva ari twebwe, tukumva dushoboye, usaba Imana ibirandure mu ndiba y'umutima wawe. Reka usuke umutima wawe imbere y'Imana, wiherere uyibwize ukuri, igira ibyirandura mu buzima bwawe. Mwuka wera agira ibyo akura mu ndiba y'umutima wawe, uzinukwe ikintu cyose kigutandukanya no kwezwa data tutakaho. Suka umutima wawe imbere y'Imana. Ni data, ni umunyembabazi. Icyifuzo cye nyamukuru nuko twaba mu buzima bwejejwe, kugira ngo tuzabane n'Imana mu bwami bw'Imana. Ijambo ry'Imana tuvuga ngo byatumarira iki gutunga iby'isi byose, ariko nidutakaza ubugingo bwacu. Data, dusutse imitima yacu imbere yawe. Ndagushimira mwami w'abantu, kongeye kutwibutsa ibyo twifuzaho. Turagukeneye mwami, turagukeneye muri iri torero, turagukeneye mwami muri ubu bwoko. Dukeneye kudukoraho mwami, dukeneye kuduhindura mukunzi mwiza. Turagukeneye mwami, randura mwami ikintu cyose kicaye mu mutima wanjye kitakunesheje. Hagurutse ingabo muri twebwe zifite umugambi wo kukunezeza gusa, zakwemera kubura byose ariko zikabaho mu buzima bukunesheje. Marira ari mwami mu ndiba y'imitima y'ubwoko bwawe, marira ari mu ndiba y'imitima yacu, mara ubwibone bwose, mara umutima mubi wose, mara ikintu cyose mwami gituma tutakunezeza mu ndiba y'imitima yacu. Hahandi abantu batareba ariko wowe uratuzi mukunzi mwiza. Mwuka wera arondora imitima yacu, kora ku gace kose mwami mu bwihisho bw'imitima yacu, aho abantu batareba, aho natwe tureba tukibera, tukumva ari ntacyo bitwaye. Uyu mugoroba mwami dukoreho, uyu mugoroba mwami duhindukize, uyu mugoroba mwami duhindure, uyu mugoroba mwami hagurutse urubyaro rushya hagati muri twebwe, rwuzuye imbaraga zo gukiranuka, rumaramaje mwami mu kwezwa, rumaramaje mwami mu kukunezeza. Reka mwami pagasi y'ubuzima bwacu ibe gukora ibyo ushima, ibe guhinduka ibitambo bizima bishimwa nawe mu mibiri yacu, mu mwuka wacu, mu bugingo bwacu. Ntagira agace kamwe mwami gasigara kagukojeje isoni mukunzi mwiza. Ndagushima mukunzi mwiza, watwongeye imyaka yo kubaho kugira ngo dutunganye n'ibi. Reka twe kubaho twibeshya mwami, kora ku mitima yacu, kora ku mutima wanjye. Ume gusa nawe Yesu, ume gusa nawe, ume gusa nawe mwami,
umpe gusa nawe mwana reka umwuka wanjye usabane nawe ubudasiba reka umwuka wanjye uhora uri maso wita ku cyo ushaka wita ku byo ukunda reka imyaka asigaje kubaho mwana mbere yo kukunezeza mbere yo gukora ubushake bwawe Uwiteka Imana ikomeye Imana ishobora byose injira muri detaye zigize ubuzima bw'abana bawe ntumwemerere mwana kudamararira mu bidakwiriye ntumwemerere mwana gutinda mu bidakwiriye umwimure uyu mugoroba utwambutse uyu mugoroba biracyashoboka mwana haracyari ibisiringiro ubwo tugihumeka haracyari ibisiringiro byo gukiranuka ubwo tukiriho haracyari ibisiringiro byo guhinduka mwuka wera umatana n'ubuzima bwacu umatana n'ubuzima bw'abahungu bawe n'abakobwa bawe ntumurekere mu bidakwiriye twongere inzara n'inyota byo gukiranuka mwana reka mwami irya nyota yo gukiranuka yari yaramuzwe n'iby'isi twatinzemo yari yaramuzwe n'ibitaboneye twatindijeho amaso twatindijemo amatwi yacu twicayemo tukabitindamo reka iyo nyota yongera igaruka yo gukiranuka mwami uyu mugoroba mu bahungu bawe n'abakobwa bawe reka yongere yuzure inzara n'inyota byo gukiranuka reka yongere akumbure kuba mu buzima bwejejwe kugira ngo kuri urya munsi twese tuzakubone mwami kugira ngo na n'uyu munsi duhinduke muri babandi wita inkoramutima zawe babandi wita inshuti zawe babandi uganira nabo muri detaye turifuza kuba muri abo mwami urakoze papa reka tube ibitambo bizima bishimwa nawe reka imirimo yacu itazaba impfabusa reka amasaha twamaze mu nzu yawe atazaba impfabusa reka ibikorwa bishimwa n'abantu twakoze bitazaba impfabusa uduhe kuba baboneye mu maso yawe twe kuzabaho umugayo mu mwuka wacu mu bugingo bwacu mu mubiri wacu kuri urya munsi mwami tuzamure mu rwego rwo gukiranuka tuzamure mu rundi rwego rwo kwezwa reka ibyadufataga mu gihe cyatambutse uyu munsi ntibyongere kutubasha marira ari ryose mu mitima yacu twifuze wowe dushake wowe tunezererwe wowe tunezeze wowe mwami reka iby'umutima wanjye wifuza bibe kugutunga mwami reka iby'umutima wanjye ushaka amanywa nijoro bibe kubana nawe urakoze mwami urakoze kutajya utureka mwuka wera wongere wumvikanisha ijwi ryawe umutima w'umwana wawe utari ukikumva wongere wumvikanisha ijwi ryawe iri joro yongera kumva umuganiriza yongera kumva umubwira ibikwiriye n'ibidakwiriye yongera kumva umubwira ibishyitse n'ibidashyitse yongera kumve mwana kandi umuha imbaraga zo kubisobokamo tuguhaye icyubahiro urakoze kuri Imana yumva gusenga urakoze kuri nyuma y'ijambo ryawe mwami kugira ngo risohoze datanje guhesha ubwoko bwawe umugisha abana bawe ubagirire neza bakubone mwami mu buzima bwawe burya mugisha wageneye abakiranutsi ntibabureho n'umwe zirya ngororano mwami wageneye abagushaka ntibabureho n'umwe birya byose biboneye wageneye ababoneye ntibabureho na kimwe mwami uyu mugoroba bazamuke mu rundi rwego rwo kwezwa no gukiranuka aho twareberwaga epfiyo tuzamuke nyaguhora ku ngoma maze tukunezeze abantu batureba tukunezeze batatureba tukunezeze turi twenyine tukunezeze mu byo dutekereza mu ndiba y'imitima yacu reka bibe umugabane w'ubwoko bwawe
gendana natwe mwami dusubira mu macumbi yacu ineza yawe ikomeze yomotane n'ubuzima bwacu twongeye kubwira ko tugukeneye mwami reka ntitugaterane udahari ntagire ikintu na kimwe muri iyi nzu mu buzima bwacu cyakwimura mu materaniro yacu mwami niwe dushaka niwe twifuza no ku munsi wo ku cyumweru uzongera ubane natwe uzaterane natwe nyagora ku ngoma tuzumve kubaho kwawe hagati muri twebwe icyubahiro cyose nikikugarukire nk'umugisha abana bawe bakoze imirimo itandukanye mu nzu yawe bagirire neza wongere ubavomerere mwami myuka yabo isendere ineza yawe ubugingo bwabo buhemburwe nawe basuke amavuta yawe kugira ngo barusheho kugukora icyubahiro cyose nikikugarukire ni mu izina rya Yesu dusenze amen. Yesu abaho umugisha abagirire neza.